igitangaza kuva muri 1994 kugeza 2023 hafi imyaka myinshi, ahubwo ni myinshi cyane. Urumva ko iri muri 27 gutyo. Yego. 20 ni byose ahubwo ni 9 gutyo. Aha, yego, ni 9 gutyo. Witsemba rwose, winsemba Sawuli. Ari nko ku mwiyamamuza ati Sawuli sigaho gutsemba. Yego. Ubwo rero natwe iryo zina witsemba nuko twaribonye mu byanditswe byera, natwe twumva turarikunze, natwe dushingiye ku ntego dufite. Ubundi no kuvuga ngo ni kubwira Satani ati sigaho gutsemba abo Imana yaremye. Imana yatugiriye neza, tubasha kuva nyine kuri batiri twariho, dore ko na mbere ya batiri twakoreshaga amaradiyo n'amabuye nyine, ariko ubu ngubu yadushyize ku rundi rwego, tubona moteri kandi nini, ndetse nta nubwo ari imwe. Ndabasoje mu izina rya Yesu Kristo, nitwa Koranumwete Theophile. Dusa n'abamaze kumenyerana cyane. Imana ishimwe ikomeje kubana natwe. Iyi ni Witsemba kwa Yacano, aho duhuza abantu batandukanye tuganira ku ijambo ry'Imana, abantu bagakomeza kunguka mu buryo bw'ubugingo. Uyu munsi wa none rero nk'uko mubibona dufite umupapa imbere yacu, ndagira ngo musabe adusuhuze. Uretse ko atari bwo bwa mbere abantu muzi kureba neza, si ubwa mbere agaragaye kuri iyi channel. Ndagira ngo adusuhuze, noneho atwibwire tubone tuganira. Ni karibu. Murakoze cyane. Ndagira ngo n'ubundi mbasuhuze abadukurikiranye. Yesu abane namwe. Amen. Nitwa Ntamugabo umwe Etienne, nkaba ndi umugabo, ndubatse, mfite umudamu n'abana 7. Yego. Ibirenze ibyo Yesu akomeze kuduhana umugisha. Ndumva uko tugenda tuganira turarushaho kwibwirana neza. Amen, amen. Reka nsenge noneho rero dukomeze twinjire mu kiganiro kugira ngo Imana ikomeze kubana natwe. Turagushimiye Mwami Imana yacu, tugushimiye ko ukomeje kubana natwe no kuturinda, ukaba wongeye no kuduha akanya k'umugisha ngo tuganire, abantu dukomeze kunguka mu buryo bw'ubugingo. Turakwinginze rero ngo ubane natwe, ibyo ushaka kubibaho ari byo bibaha ahantu, ukomeze imitima yacu twese mu izina rya Yesu. Amen, amen. Aha, mukomeje kutwibwira muti ni Stefano Igasovu. Yego. Aha, ubwo rero Imana ishimwe yabwe icyubahiro. Kenshi tuganira n'abantu b'Igasovu, kenshi dusanga ari abo muri Witsemba. Ukomeza utwibwira rero, hari aho uriye na Witsemba weho? Yego, murakoze cyane. Hari aho muriye nayo kuko ni korali mbamo, ndetse nyimazemo igihe kitari gito kuko nayigezemo mu mwaka w'1992. Ubwo rero murumva ko ari korali mazemo igihe, nanjye ndi umuririmbyi mwiyo korali Witsemba. Yego. Aha, murakoze cyane. Uti uyimazemo igihe kirekire, 1992 ni kera ugereranyije n'umwaka turimo 2023. Aha, Imana ishimwe yabwe icyubahiro. Biba binejeje kubona umuntu w'umupapa wambaye ikote, umeze neza, ari umukozi w'Imana, by'umwihariko ari umuririmbyi. Noneho ngize akabazo ku muntu umazemo igihe kingana gutyo, nta nshingano muba mufite muri iyo korali ngo mutubwire? Murakoze cyane. Nk'uko natangiye mbivuga, yenda ngarutse inyuma gato hari icyo ntavuze. Nagize umugisha kuko iyo myaka yose mazemo n'umudamu wanjye nawe tubana mu iyo korali. Icyakora we yaje kuyinjiramo mu 1993 kuko nibwo nari nsezeranye nawe avuye ahandi. Ubwo rero ahita yinjira mu iyo korali. Muravuze muti ese ko mumazemo igihe kirekire, nta nshingano hari mwaba mufite muri iyo korali? Numva uko biri kose kuba umuntu aba ari umuririmbyi ni ikintu cy'agaciro,
hari igihe ashobora kumara n'igihe kirekire yenda Imana ikabishimye ko aba ari umuririmbyi ari uko Imana yabigenye, ariko yenda ku ruhande rwanjye Imana yashimye ko yanyongeraho indi nshingano ku buririmbyi. Yego nk'uko nari maze kubivuga ko hari igihe umuntu aba ari umuririmbyi ariko Imana igashima ko akomeza kwera umuririmbyi, hakaba n'uyongeraho indi nshingano. Ni mw'ubwo buryo rero Imana yangiriye icyizere ishima ko ku buririmbyi nakongeraho n'inshingano yo kuyobora korali Witsemba. Ubwo rero ni mw'ubwo buryo natangiye kuyobora korali Witsemba. Uko biri kose mu mwaka w'1994 murumva ko nta nubwo nari maze igihe kirekire nyinjiyemo, ubwo mbese nuko Imana yabishatse kandi kugeza ubu Imana yakomeje kubana nanjye. Aha. None se wabaye perezida umwaka umwe gusa bita birangira? Murakoze cyane. Ntabwo umwaka umwe byarangiye, kuko kuva icyo gihe kugeza ubu ninjye uyoboye korali Witsemba. Amen amen. Ni igitangaza kuva muri 1994 kugeza 2023, hafi imyaka 20 myinshi, ahubwo ni myinshi cyane. Urumva ko iri muri 27 gutyo. Yego. 20 ni byose ahubwo ni 9 gutyo. Aha, yego ni 9 gutyo. Imana ishimwe rero, Imana ni igitangaza, biratangaje ukuntu umuntu ayobora korali imyaka 29. Mbega ni nka Mose ukuntu ndi kubyumva. Ni nka Mose. Tutaraganira cyane ngo wenda hari mbabaze ibya korali neza, ndagira ngo utubwire, tujye tubona aba perezida wagira ngo ni abantu baba ari aho bagendagenda muri korali gutyo gusa, ariko utubwire nawe uraririmba? Ndaririmba, kuko ninjira muri korali Witsemba cyane cyane umuhamagaro wanjye ni ukuririmba, ku buryo kugeza n'ubu ngubu ntabwo korali yaririmba ntari kuririmba ngo numve umutima wanjye utuje. Mu bintu nkunda, nubwo niyo nshingano ihari, ariko nkunda kuririmba cyane kuko nicyo kintu Imana yampamagariye. Yego. Aha, uriya uririmbira hejuru? Ndirimba ijwi rya bese. Aha, riraje ryo guhumira. Cyane ko mu ndirimbo zanyu tumva harimo riraje cyane, ubwo mubyihisha inyuma. Yego rwose. Imana ishimwe, icyo ni ikintu cyiza cyane. Usanga abantu bayobora korali ugasanga ni ukuyobora gusa bataririmba, ariko n'umwihariko wanyu Imana ishimwe yabwo icyubahiro. Aha, noneho rero ndagira ngo utubwire, utuganirire kuri iri zina Witsemba. Witsemba cyaje rite? Uko biri kose ubwo umushobora kuba mwaragiye muri korali wenda hari rihari, ariko si iryo zina ryaje rite, risobanura iki, kugira ngo n'abadukurikiranye ubwo tugize amahirwe tukaba tubonye umuyobozi, mutuganirire kuri iryo zina Witsemba. Murakoze cyane. Mbere y'uko nsobanura kuri iryo zina, ndagira ngo ngire ikintu manza gusobanura kindi kw'iyo myaka mvuze maze nyoboye korali. Yego. Umuntu ashobora kubyumva kumva ari igihe kirekire, akibaza ati se bimeze bite, ariko ubwo nanjye nuko nabyakiriye, kuko ubundi nkuko amabwiriza yo muri ADPR agenga amakorali ari, nuko habaho amatora ya buri manda y'imyaka 2. Ubwo no kuvuga ngo rero igihe kiragera amatora akaba mu iyo myaka yose, amatora nabaga ariko nkabona barantoye. Ubwo rero nkabona ko Imana ifite umugambi. Nagira ngo bisobanure kugira ngo yenda nk'abantu badukurikiranye bamenye ko iyo myaka yose uko ishize amatora araba. Yego. Nuvuga ngo hagiye haba amatora bakagutora, bashyirande bakagutora, bashyirande. Imana ishimwe yabwo icyubahiro. Murakoze. Noneho ndagira ngo dusobanure kuri iryo zina Witsemba. Ubundi ni izina abantu bakunda kwibazaho, ndetse rimwe nyine tukabisobanura, ariko ubwo tugize umugisha wo kubona uburyo twarisobanura ku buryo byakurikiranwa n'abantu benshi,
ndagira ngo turisobanure twifashishije ijambo ry'Imana, nubwo tutari bujye gusoma ariko turaza kurangira abadukurikiranye. yego Izina ubundi riboneka muri Zaburi yego ya 57, naho tubona Dawidi ngo yarahimbye indirimbo cyangwa se Zaburi, noneho ngo umutwe wa mbega ku mutwe w'amagambo yo Zaburi niho tubibona aho ngo ijwi ry'iyo nanga yagise ijwi izina witsemba. Ubwo rero hagakomeza tubwira ko icyo gihe Dawidi yari mu buvumo yihishe, yego kuko Sawuli yamugenzaga cyane. Ubwo rero aho ngaho aza guhimba iyo Zaburi ayita iryo zina witsemba. yego Bivuze ngo yari nko kubwira Sawuli ati, Sawuli urampora iki? Witsemba rwose, winsemba Sawuli. Ari nko kumwiyama muza ati, Sawuli sigaho gutsemba. yego Ubwo rero natwe iryo zina witsemba nuko twaribonye mu byanditswe byera, natwe twumva turarikunze, natwe dushingiye ku ntego dufite. Ubundi ni ukuvuga ngo ni nko kubwira Satani ati, sigaho gutsemba abo Imana yaremye. Yego. Bigaragara ko Dawidi yabuzaga Sawuli kumutsemba, niko natwe iryo zina ribwira Satani ngo sigaho witsemba ubwoko bw'Imana. Muri make numva ubusobanuro bw'izina witsemba ari icyo buvuze, kuko hari abagiye batubaza batese turebye n'ibyabaye mu gihugu, iryo zina hari mwagiswe ryari? yego Ariko aho naho tukababwira ko Korali Witsemba ubundi yavutse mu mwaka w'1983, kandi inabaho yahise yitwa iryo zina. Bivuze ko rero iryo zina ntabwo ari rishingiye ku byabaye mu gihugu, ahubwo ni izina ryabayeho mbere. yego nuvuga ngo niba numvise neza, intego ya Korali Witsemba ni ukubuza Satani gutsemba ubwoko bw'Imana. Yego rwose. aha nawe se ubwo kubuza Satani gutsemba ubwoko bw'Imana mubikora mute? Uko biri kose birumvikana, ni iryo zina risobanura gutyo, ariko mu ntego zacu natwe ni ukugenda hirya no hino turwanya Satani, mbese tumubuza gutsemba ubwoko bw'Imana mu buryo bwo gutambutsa ubutumwa bwiza, hanyuma bishoboka tukabona umubare w'abarimbuka uba muke, ahubwo abakizwa bakaba benshi. Ni muri ubwo buryo rero tugendanye n'iryo zina ryacu, natwe tuba tugenda dukora umurimo w'Imana kugira ngo mbese tubuze Satani gutsemba ab'Imana yaremye. amen amen. aha noneho ubwo mbese nibaza rero, ukurikije ahantu Witsemba iri mu karere ka Rutsiro nanga mu misozi, umuntu yakwibaza ati se aba bantu kwa ahantu bari hari kure, atari no ku muhanda wa kaburimbo, ubwo ivugabutumwa ryabo ryaba rirenga umurenge? Ni icyo kibazo nibajije. Ese hari ukuntu mwagiye mugenda, wenda hari mukavuga ubutumwa hirya no hino, wenda hari mukanya muraza kumbwira ku iterambere mugezeho, kugira ngo tumve ukuntu mukora kugira ko kumubuze Satani guse mu bwoko bw'Imana. Hari ahantu mwigeze mujya gukora ivugabutumwa kujya abantu bababonye bakumva ubwa butumwa bwiza? Murakoze cyane. Ubundi Korali Witsemba mu by'ukuri twatangiye dukora umurimo w'Imana mu gihe kigoye, kandi bigaragara ko kuko n'ahantu turi ari ahantu haruhije, ni agace k'icyaro k'imisozi kandi nta mihanda ihari. Ubwo rero twagiye dukora ivugabutumwa twikorera ibyuma ku mutwe, nubwo nta byinshi twari turakagira, yenda nk'uko Imana yagiye igenda iduteza intambwe, dore ko icyo gihe twatangiye ku bw'ubushobozi buke. Ubundi twahingaga ibyate, twakoraga ibyate cyangwa se imisiri kugira ngo turebe twabona ibikoresho. Hanyuma uko Imana iduhaye umugisha tukabona nk'akabafuri, ubwo ni ukuvuga ngo na batiri, twakoreshaga n'amabatiri tutari twagera ku kigero cya moteri. Kuvuga ngo ibyo byose twabikoreshaga nyine tugenda mu misozi tubitwara twikoreye
kandi mu by'ukuri nubwo twari tworoheje Imana yatugiriye neza kuko twakoze amavuna ahantu hatandukanye kandi ahenshi twakoze amavuna. Turashima Imana ko twajyaga ku musozi ariko imisozi myinshi twagiye tujyaho kugeza ubu hari isengero kandi twagiye dutangira rwose ubona ari ibintu bigoye. Noneho rero uko twagiye tugenda dutera imbere niko ivugabutumwa ryagiye ryaguka. Ndabizi ko mu gihugu cyacu Rwanda twagiye ahantu henshi mu buryo butugoye ariko Imana iradufasha. Twagiye Gikongoro ndetse tujya no mu cyahoze ari Gitarama, ndumva twaragiye ni Kigali, yego, ndetse twagiye na Ruhengeri cyangwa se Musanze, ndetse na Rubavu. Yewe twagiye ahantu henshi ntabwo narondora, twagiye ahantu henshi kandi aho hose uko twajyagayo nyine byaratugoraga. Hari aho twikoreraga ibyuma nyine birumvikana, tukaba twagenda urugendo rw'amasaha nk'7, 8 gutyo, bitewe nuko nta mihanda. Nuko ubwo si ubwo waduha nk'urugero rw'ahantu ubwo abantu bikoreye nk'ibyuma amasaha 7 berekeza mu kihe cyerekezo? Se niba wenda hari mubyibuka byadufasha. Ni henshi kuko hari nk'aho twigeze kujya muri paruwase ya Mahembe. Yego, ni ahantu kure. Mahembe hajya ubwo ni mu karere buno ka Ngororero. Yego, ni ahantu kure, ndetse hari n'aho twagiye muri paruwase ya Kavumu, naho ni ahantu kure, naho ni muri Ngororero. Yego, ubwo aho hantu ho ndumva ahubwo muri paruwase ya Kavumu n'amasaha 8 arenze. Yego, kuko uva hano iwacu n'ubundi ugera Kavumu rwose. Icyo gihe twari tukiri bato dufite n'imbaraga, ariko nibwira ko ni ahantu twahagurukaga nka saa moya. yego, tukaba tukagerayo mu masaa 12, saa 10 gutyo, saa 11, saa 12. yego, urumva ko ari ahantu harehare mu by'ukuri, kandi twikorera ibyuma ku mutwe. nabyo byuma ku mutwe. Rwose ndabyumvise rya zina koko murakora cyane kugira ngo Satani adatsimba ubwoko bw'Imana. Uyu munsi wa none rero ndagira ngo utubwire nk'umuyobozi uko biri korari, hari ibintu biba yubakiyeho, hari uko ugerageje kutubwira mu iterambere ry'uburyo bw'ibyuma. Ese hari irindi terambere mufite uyu munsi wa none? Ngo tubwire niba hari irindi terambere ryagutse mwagezeho, mutuganirire. Murakoze cyane. Uko biri kose Imana yatugiriye neza, ndetse ndayishima cyane kuko nta jambo ivuga ngo rihere. Mw'ibyo bihe byose Imana yabaga itubwira ko izabana natwe, ndetse ko ubutumwa bwacu buzabasha kugera naho twebwe tutageza amaguru. Yego, ubwo rero twibazaga nyine inzira bizanyuramo ntituyishyikira, ariko Imana yakomeje kubana natwe, tugirira neza ku buryo kugeza ubu yenda nta muri make korara bigeze, ari ku ruhande rw'ibikoresho by'ivugabutumwa. Imana yatugiriye neza, tubasha kuva nyine kuri batiri twariho, dore ko na mbere ya batiri twakoreshaga amaradiyo n'amabuye nyine, ariko ubu ngubu yadushyize ku rundi rwego, tubona moteri kandi nini, ndetse nta nubwo ari imwe. Yatugiriye neza ku buryo dufite moteri twabasha kujyana mu misozi, ndetse hakaba n'indi nini nayo iremereye twanakwifashisha turi ku rusengero. Ubwo rero Imana yatugiriye neza, ndetse twagiraga ishyaka ry'uko indirimbo zacu zagera
hirya no hino twabanje gukoresha ibintu byo kujya dufatisha radiyo. Icyo gihe twakoreshaga amabande kaseti yabagaho tugira ngo tureko twageze ubutumwa hirya no hino, ariko ibyo bivuyeho turashima Imana kuko yaduhaye studio ya korari tubasha gukoresha dutunganya indirimbo zacu. Ndumva rero ibyo korari yagezeho byo ni byinshi rwose mu buryo bugaragara. Ngo mwatangiye mukoresha radiyo mufata mbega kumwe bya bande gushyira bande muri radiyo. Aha, noneho ubu birarenga ngo mugeze ku rwego rwo kugira studio yanyu. Nasiyo studio buri irakorara? Studio irakora kandi Imana yatugiriye neza kuko aho studio iri ho ni ku muhanda ndetse wa kaburimbo, ku buryo natwe dukora urugendo tuyijyamo, ariko bifasha n'abandi bakenera kuyigana kuko ntabwo aho iri hagoye, ni ahantu ku muhanda mwiza wa kaburimbo. Aha, none se tujya tubona indirimbo zanyu yaba iz'amajwi n'iz'amashusho, ziraza amajwi n'amashusho byose bikorerwa muri studio yanyu? Yego, bikorerwa muri studio yacu, ndetse ikindi cyo nuko turashima Imana kuko yatugiriye neza, uko yagiye ikomeza kugenda yubaka korari niko yagiye duha umugisha no mu bana bacu bagiye bavuka muri twe, ikagenda ibaha ubumenyi bakiga, ku buryo rero yaduhaye na kamera, ndetse byongeye itanga n'umugisha ku buryo yagiye duha n'abakozi bayikoresha, ndetse yaba na studio nabwo Imana yatugiriye neza, igenda yagura ubumenyi ku buryo dushima Imana. Iyo tugiye muri studio tubona ibintu bikorwa kandi bikagura n'abantu bo muri twe. Muri make izi ndirimbo mukurikirana kuri channel ya korari Witsemba Choir tuzikorera muri studio yacu, haba ku ruhande rw'amajwi ndetse n'amashusho. Amen, amen, amen. Yewe ndumva ahubwo mwarakataje. Umuntu ageze muri iki kirere cya Gasovu cyangwa cya Rutsiro ntabwo yakwizera ko harimo korari yateye imbere kuri urwo rwego, bikoreye indirimbo z'amajwi ndetse n'amashusho byose kabisa, bakabyikorera bagakorerwa n'abantu bo muri korari, byose bikarangira neza. Ni igitangaza, Imana ishimwe bw'icyubahiro. Gusa hari icyo mise ntekereza, ubwo bizadusaba ngo tuzajye no kuri iyo studio. Ubu hari abantu bagize amatsiko batese tusiye studio muri imeze iteraho sinzi wakoreramo ngo igaragara iti buse udukoresho bafite ubwo so utuntu twanakigenda turaho ngaho, ariko ubwo bizadusaba ko mutujyana muri iyo studio turebe n'ibikoresho, turebe n'ukuntu mukora, nabo bakoze banyu nabo tubabone, abantu bakomeze babone imirimo y'Imana. Turabashimiye rero Perezida, murakoze kutuganirira rwose, Imana ishime kandi ihabwe icyubahiro. Yego, amen, amen, amen. Noneho reka dusoreze aha ngaha, tuzacumbure twagiye muri studio dukomeze tuganire, dukomeze turebe imirimo y'Imana. Ubwo rero hamwe no kubashimira turagira ngo musenge Imana ikomeze kubana natwe. Murakoze cyane. Murakoze. Ndagira ngo mbere yuko dusenga Imana turangire abadukurikiranye, n'ubundi ngira ngo ntabwo nabivuzeho nangira, yenda kubarangira neza ahantu korari Witsemba ibarizwa. Ni mu itorero rya Gasovu ADPR muri paruwasi ya Rundoyi, akarere ka Rutsiro, ubwo ni mu ntara y'Iburengerazuba. Rero ndagira ngo dusenge Imana kandi nshimira abantu bose badukurikirana bazadukurikirana, kugira ngo Imana ibahe umugisha, kandi dukomeza kubasaba inkunga y'amasengesho kugira ngo bajye badusengera, Imana ikomeze kubana natwe cyane cyane muri uwo murimo dufite
wo kubuza Satani gutsemba ab'Imana yaremye. Turabizi ko hari n'abandi duhuriye k'uyu murimo, kuko abahamagawe n'Imana bose intego ni ukurwanya Satani. Natwe turabasengera kugira ngo uyu murimo duhuriyeho Imana ikomeze kudushyikira twese. Reka dusenge Imana. Uwiteka Imana yacu, mu izina rya Yesu ndagushimiye kuri Imana igira neza. Ni wowe uhamagara abakozi ukabashyira mu murimo. Turagushimiye ko korari Witsemba waduhamagaye kandi ukatugabira umurimo kugira ngo tugukorere. Uduhamagara tworoheje ariko wakomeje kubana natwe. Tugushimiye byinshi wakoze muri twe, kandi nk'uko umugambi wacu ari uwo kurwanya Satani kugira ngo ye gutsembaho abo waremye, ujye ukomeza kudushyigikira mw'uyu murimo dufite kugira ngo tugukorere, bityo abarimbuka bagabanyuke ahubwo hiyongera bakizwa. Kandi si twe twenyine, hari n'abandi benshi duhuriye kuri uyu murimo, nabo ujye ukomeza kubagirira neza kugira ngo twese nk'uko twiyemeje kurwanya Satani, Mana ujye twambika imbaraga. Ndagushimiye ko ubanye natwe, kandi turasenze ngo abazakurikirana iki kiganiro nabo Mana uzakomeze kubagirira neza, kandi Nyagasani kizafashe abazagikurikirana. Urakoze urakarama, byose ugushaka mu izina rya Yesu. Amen.